twakoranye ikiganiro abantu barasara batiki se kandi najya menye byakurikiye ye twakoranye ikiganiro abantu barasara bavuze ngo iki urumva bavuze umuntu bitanyagwa ya Innocent aba Innocent afite abantu benshi bamukurikira bamukunda aba big energy n'abantu bakunda yago banye bavuga bati wowe diri ibintu wavuze uracyafite amakantu kihungabana kantu kihungabana ngewe mungabana mungabanwa n'iki uracyafite amakantu kihungabana urumva dira aba baragushinjije ko ibye telefone utuntu twinshi zinyombya kuyomba Etse ko hari abantu mu batanga comment nago barimo abantu bazi nk'ibyo nzi. Ntekereza ko nta muntu wabuze nk'ibyo nzi ngaje kwandika comment yari. Yaza kuri mikoro akagira ibyo asangiza abantu. Ni abantu baba barabwiye ibintu bakabyizera nk'ukuri ariko ntago ari abahanga mu byo barimo. Ariko umuntu ujya gutanga iyo comment nge nabaye muri no industry mu bahanzi bose bahari bari gufana nta n'umwe ari recording indirimbo n'imwe. Mbazi kuva icyo gihe nagiye nkurikirana uko yagiye ikura naranabikubwiye ubushize. So umuntu rero niba avutse muri bibiri akaba arimo yitangira comment abonye nuko ababyumva kandi noneho u Rwanda dufite umudendezo buri wese atanga igitekerezo uko abyumva ntabwo namuveba ariko nkanjye ubuze ibintu mba ndimo mvuga ibyo ari byo nombwira abanyumva kwanza sibo mba ntagitinga birana nari ndimo mbwira uwo mbwira tu uwo nabwiraga kandi yaranyumvise ndanabizi yagize na reaction ndabibona ko yanyumvise ibyo namubwiye warabizi uretse wenda ku byo ababwira abantu biyitabe ariko reality mu mutima w'abayizi abo rero simbana nabitayeho sanga ariho abandi badafite uko bameze bari kuri bando z'ijana nazo zaburanye bari aho bari mu bibazo nyine umuntu ufite ibibazo ntago yumva uko yagakwiye kuba yumva mbasabira ku Mana rero ngo ibagirire neza nyine bave mu buyobe ariko dira kuri nshora shana no bintu tuse nka tubishyira ku murongo nge naganiye n'umuntu urumva nanjye hari ibyo mba nzi byinshi bigiye bitandukanye nkagendera no ku bandi bantu nk'umuntu bita Mutesi Jolly post yakoze ejo umuntu bita Anne Mwiza post yakoze n'ikiganiro Scovia yakoze ni ukuvuga ngo ino showbiz irimo ibintu by'ishyari irimo ibintu by'amarozi ubugome butandukanye showbiz nakeka nawe bizi ahantu hose hari abantu barenze umwe babiri batatu icyo kintu kiba gihari none se muri ADPR niho bitari tuganire turi kwiganirira mu bamotari se niho bitari tuganire nyine ujye umbwira ati wenda hano hameze nko mu ijoro nta bihari oya naho nyega ko bya buri bibazo ni ahantu bitaba ahantu hose narabikubwiye ahantu hose harimo ikintu kibyara inyungu haboneka n'icyitwa conflit d'intérêt rero kubata yitwa ijya gusa neza neza nk'ishyari ariko n'amashyari yeru yariho ntabwo sibwo ngewe urumva najya kubihakana kandi abantu bangirira ishyari bakagufungisha ndabizi ko bibaho none se dira nimba bera byarakubayeho nawe abantu bakagufungisha nta kintu wakoze uzira ubusa bakagitanga n'amafaranga yabonye wenda unabigarukaho cyane ariko reka nguwe mbigire kiriya iyo ufite icyaha mu Rwanda inzego zacu zubatse ku buryo utazicika yego babira ikigenje barakibura bajya n'ahantu for your information bari bafite ibintu byose nashoboraga gukoresha nk'communicating kugeza no kuri laptop yanjye yego urumva bari bafite amatelefone yanjye bari bafite ibintu byose kandi n'abahanga mu kugenza ibyaha nibyo bahemberwa cyane imisoro y'abaturage ijya muri iriya ngingo yabo nikigirayo cyane bagenjeje icyaha babura icyaha na kimwe babura na trace y'icyo cyaha ubwo rero mbaye narakoze icyo cyaha kitagira trace sinzi uko byaba bwose byaba byateguriwe he mu ijuru nabo ntekereza ko byabera hose bafite ubushobozi bwo kugerayo cyane ko nanimpanganye n'abo bita big fish bari abantu banini abantu uretse ko nta muntu munini umuntu aba ari nkunda ariko reality y'ibintu tubamo hari abantu baba ari banini muri ibyo nase niwabonye abantu bari bari muri kesi yawe kuba ari abantu bakomeye baza no kuvuga ibintu bigahita byumvikana wowe niho wabibonye yari ati muri aherekeje the ben mu Burundi bari abantu ibyo bavuze kuko erega abantu bakora mu butabera cyangwa mu bugenzacyaha ntabwo baba bafite amakuru ya showbiz nk'uko nye nyiza niyo mpamvu mubwira nk'ibyo nzi ntabwo ari byo undi wese abaze sibyo ashobora kuza akabona rero ngo umuntu ngo ni umuhanzi munini ntabwo abazi kugira ngo abe munini ngo byasabye iki n'uwo muhanzi nawe ashobora kuza akamukubita prank kuko yagize yumvikana cyane ariko we mu mutima w'abazi nyine behind scene ntekereza ko nta muhanzi n'umwe wavuga ngo ni munini hano mu Rwanda ntafite ukuboko cyane rwose ntekereza ni bake niba banahari ubwo byabanyekako nabo so uwo rero uvuga ngo ni munini kugira ngo abe munini harimo uruhare rwanjye runaka n'uruhare rw'undi n'undi ariko kuko ari we uri kugenda agafata credit y'ibyo bintu byose ashobora kugaruka inyuma akampemukira twajya no mu bantu nkaba ari njyewe useba kuko we ari ukuntu yamaze gukora
brand ye iba nini cyane rwose sibyo eh ni nayo mpamvu rero ubona hari abantu bagenda mu bantu bakasa nkaho byo bavuga rukuri kandi atari kuri sibyo rero bari bose bakubwiye nibyo ishyari ryo riba hano hose ishyari ryabaye kuva ku gisekuru cy'ambere cyabaye kuri inose ishyari ryahise ribaho ku bantu bavukana eh sizire barasomye bible cyangwa yizereramo simbizi eh ariko niyo waba uri umusilamu cyangwa umubudiste sinze waba ubizi ko ibyo bintu byabayeho kuwitwa gayini na abere since the very first days ibyo bintu byarabaye action zose zagiye zikurikiraho eh kuko urumva niba byarahere kuri gayini na abere ariko nagumye nkubaza niba warasomye bible bible ntabwo nayisomye rwose ntabwo umusilamu eh singobe eh muri bible rero uze ko nabadukurikiye bajye muri comment bakubwire eh habamo ijambo rigaragaza ko gahini witwa gahini yego yagize ishyari rya mu bya petit frère witwaga abel abel eh byo byo ndabizi urumva ishyari ryabaye ku bantu ba mbere bavutse kuri Adam na Eve yego sibyo none sibwo muri no myaka urumva turi bande ku buryo ritabahose ishyari rihobwo ryaranakuze none hori maze bisekuru byinshi ribaho eh ahubwo kiretse umwe ko ritabaho nicyo cyaba gitangaje ko ari baho byo ribaho nta kintu gishyashya ryo kuba ryaba muri no game yacu no mu zindi sectors zose zibamo bibamo ahubwo icyo ukora wowe ureba ibintu kuvuga ngo harimo ishyari gusa iterekana ibyaha ntago icyo cyonyine ntago ari sinekereza ko harimo ubwenge ahubwo ureba ikintu kibyari cyaha kiri muri iryo shyari ko ndigize nkabyigumanira mu mutima wanjye ntacyo bitwaye ibyo ngibyo ntekereza ko nta kubanga miyemba n'igifite biraho none se dira urabona uno muntu nyarwa innocent abantu bamugiriye ishyari nawe tubyite ko ari ishyari bamugiriye nawe harabo yarigiriye baramugwanije nawe harabo yarwanyije eh ariko nanone urumva kugira ngo umuntu atobora avuge aba yababaye nanone dira hari nababara ntibavuge kuvuga byonyine ntibivuga ko ariwe bababaye cyane na kuko siwe muntu wahemukiwe cyane muri no industry ntago ari we eh nese abantu babarahemukiwe cyane wenda batavuze ni nk'abaye tubwe baje Bruce nabonye nawe yahemukiwe kundusha uko nahemukiwe mperaho njye kwicaye imbere eh yahemukiye kundusha ko barafunzwe uzira ubusa agafunga amezi abiri n'ibyari ibintu bya mbere yabo bari n'ibindi byinshi abantu we kugwemukirwa byo bihoraho n'akagambane gahoraho ariko njye nyeka ko ikintu cyababaje nkanyarwa ya innocent urumva yafashije nawe abantu benshi abantu yafashije abo yafashije nabo nafashije tubishyize kuri balance eh ntiyabonekamo twese turi dufite abantu benshi twafashije gufasha ntabwo ari ukubikorera kuri televiziyo ngo ugende ngo filime umuntu urimo umuha amafaranga nawe mu bafashijwe nanjye nawe arimo ubwanjye naramufashije akinaza muri ibi bintu ndetse tugane kuri kino kintu bubaziranye na Bruce Melody nyarwaya kibitabagwe usubire mu myaka inyuma aho ngaho gusa yamufashe kuvuga mushyina nawe yanahaga ari byo ibyo ntago ari byo rwose yabeshye none se Bruce Melody ni umuntu wo kujya kwerega Bubu koko ariko nabonye agafoto mukire w'i Kanombe eh abonye ifoto amufashe ukuboko amujyana oya ntayo foto ntayibaho eh Melody ndamuzi nigiye yahure na Bubu boss ndakizi nigiye boss nawe ubwo yaziye muri ibi bintu ndakizi eh ya bekinze Bruce Melody afite contract ya Cremac na music yo kubekinga muri gumaguma yarwa yarakiri nko kuragira inka cyangwa ihene hari iwabo yarataraza rwose ndabikubwiza ukuri eh ariko akandi twe tukirinze ibintu byo gukomeretsa ndetse kuragira inka niyo bivuze ko yaziragiye ntajya byivugira eh nese muri tabagwe yabe inka gusa niba ni ihene ibyo ntago ariko sa kuko abashumba ntago ariko nibyo yakoraga eh sibyo harimo iriye kose uretse bimwe byawe nawe n'abantu mumeze kimwe mugenda mugahita mwumva ibintu nabi kuri rega n'ukuri kuba abantu benshi bahurira ku kinyoma ntago bikigira ukuri eh no kuba wavuga ibyiza abantu bakakurwanya ntago ubwo n'ubundi baba bari abakunzi babo ariko nanone dira n'ubundi hora rire yarite none se nibagezaho kwipanga niwe wabivuze ngo niwe wafashe kuboko Bruce Melody yabyivugiye oya ntago ari wabivuze niba atari wabivuze rero bakubye abantu bavuga barabeshya abantu barahimba abantu bakirya ibintu bidahari ariko wazi ukuri kose ko ngenda bizi none reka mbibabwira abantu babivuga mbereka niyo myaka Bruce Melody bakinga muri gumaguma ya ndumva no mu ya mbere n'iya kabiri muri gumaguma ya kabiri probably yarabekinze yego sibyo iki ya bakinga rero ntago hari muri 2012 guhera 2013 ntago nyarwaya yabaga muri no mujyi ngo nawe urabizi igihe yavugiye yagere mu mujyi none se yagiye kumwereka Bubu kandi bari barahoranaga umuntu bekingamo hariya abakorana na Bubu niwe ubumuhemba yego subizi se eh ndabizi cyane niyo byaca ku wundi muntu wenda runaka uri mediator ariko Bubu babaziranye eh ofisi y'ahantu EAP ikorera ntabwo yagihindagura ama ofisi Bruce Melody yari ahazi kuva kiyagihitinga kuva gikora imiziki eh sibyo
keretse umuntu akavuze ngo yamuhuje na Bobo Wende yari Mr. One. Hey. Tunapfa kugira aho mbyumvamo gake kuko Mr. One yari we wari umeze nka acting as manager we bwa mbere. Ariko si bwo afata umuntu yokoze hit ubwe igihugu cyose kikayimenya abantu baba mwishakira. Yego. Aho rero namakosa usanga akorwa n'abantu batabasha guha gakira ibyo umuntu yagiye ageraho. Nabyo gye mba ndi kurwanya ko nzi ikintu byagiye bigorana kugira ngo bigerweho. Eh. Ariko narifasha isaza bavuga ngo ni ngiye weretse Bruce Melody ngo mwereka Bobo kweri ntataranahari. Wende ibyo mbivuze gye ndabyaha bifite ishingiro. Ko Melody muzi atari hano recordinga gye muzi akoropa na studio gye nagiye kuri recording. Eh. Atakiri umu akishakisha ubuzima. Ariko se urambwira ikintu umuntu yari warutaragera ikigarazi yagiye kwereka abantu babiri bakoranaga muri deal imwe bakoranaga muri mu bitaramo ntago byari byo kandi muri aho wita ubyumva ko atari byo none ubyo bituma umuntu utuma uraza ugambesha ibintu abantu bavuze nda cyangwa ukambwiza kuri ibyo bita sinzi ukambwira ibitagenda nkanagira nanjye nkumvura uranshyuhije mu mutwe mana oya nkago kantu mba nkakubwiye kora ko ari nk'amakuru abari hano hanze rero bigaragaza ko utari uhari muri iyo myaka ahubwo ugize umbaza ati umusaza byari bimeze bite myaka afite ntago kigenda nakinjiye muri show bitatu kwakira Paxson umubaze nk'icyo kibazo nawe araguseka ntago bishoboka ko yari kumwereka kuko Bobo afite office ntagakora bunyeshyamba agakora bukaritere umuntu wubatse office yashyiraho n'abakozi yego ashyiraho uburyo buyobozi bwe bugiye bumeze na institution yiwe ntago rero kugira ngo Bruce Melody amubone cyangwa ahabwe ikirakana abantu byari guhurira na Nyarwaya abantu rero akiri arinze neza cyane none Cedira ino myaka wowe umaze muri showbiz numva ni imyaka myinshi ngiye wambwiye ko waje muri showbiz 2008 ni igihe kinini byatangiye none Cedira ko hari abantu bavuga ko baba barubatse ngo utuntu tw'utuzu ngo bafite ngahantu bakanda ngo kugira ngo hit iboneke byabayeho nk'uko umuntu bita Afrika buriya wasobanura gute ukuntu Afurika zagakora indirimbo imwe ebyiri zigakundwa bagahita bagatamuhanzigusobanura stage y'umuhanzi sibyo wenda ibyo by'udutsiko ntabwo bishobora kuba binahari ariko stile ukuntu umuhanzi ameze umuhanzi ashobora kuza agakora hit imugira uwo muhanzi ntabwo bivuga ko buri musaza ajya ahora aba afite izo hit tanto ejo arabona indi ndirimbo iri muwendereho gato kubw'amahirwe yongera abona iri hejuru ariko hari n'igihe kigera umuhanzi yamaze gusetinga ibikorwa bye neza urumva akageza ubwo ibikorwa bye bisa nk'aho bicecetse nk'ubu nkari hano se bambwira ngo hari indirimbo yiruka kubona ariko n'ibikorwa ko atari umuhanzi kuko umuhanzi agenda akurajya no mu zindi business nini zigiye zinyuranye nuko gihe rero mbibona ntabwo mbibona nk'aho hari nta gikuba cyacitse ariko nawe warabibonaga ukabona n'amashyira bari muri show busy ukabona n'uburyo impano ziza zigapfukiranwa ibyo bintu warabirebaga urabona nka Miss Jolly araza akavuga ati hari abana bagiye baza muri showbiz cyangwa se bagiye baza ako gatsiko bikarangira gatumye abana batamenyekana cyangwa se impano zabo zikicwa ibyo ni ibintu bibaho na Nyarwaya Innocent kugira ngo avuge ni uko yamaje kubona ko ibintu byari bimaje kuba byinshi wowe ntabwo ari kubibona kandi koko bikeneye no guhinduka rega baravuga ngo ubone impano nshyashya izamuka bisigaye uko mbibona kuri side yanjye Mutesi Jolly ntabwo ibyo yavuze birimo ukuri ariko nta nubwo ntabwo wabikumira harimo ibintu byinshi utakumira kuri iyo angle rero kubera yuko ahantu hose ari abanyempano baruta ahantu reka nguhe urugero ahantu hari abantu bashaka akazi baruta akazi gahari hagomba hari terms and conditions zigomba kubaho iyo zigonze umuntu rero hari igihe agira ngo bamwangaga tanto agatekereza ibindi ikindi kandi wibuke ko music ni business nk'uko washinga akabari nk'uko washinga hoteli isaba igishoro kuza uvuga ngo mfite impano byonyine ntabwo bihagije mu muziki kugira ngo keretse mbere byarashobokaga pe ariko aho ibintu byahindukiye akazamo amafaranga umuziki ni business nk'izindi zose ushobora kuza ufite iyo mpano ariko utazi guhayaringa ba manager wenda ni urugero utazi kwishyura studio nziza ariko mu gihe wakoze indirimbo nziza sibyo indirimbo y'ubwayo ntabwo ushobora kuyipfukirana iyo ari nziza irijyana wayigejeje aho biri ngombwa nta muntu ntabwo wayipfukirana ibyo by'udutsiko nka Jolly ntekereza ko nahagaze mu muziki nk'uko nkuzi nanjye tugeze mu bya misi ntabwo najya kumu ntabwo namurusha modaringa ariko mu bijyanye na music igihe nyimazemo ndabimurusha hari ibyo ababonera aho ngaho ntabwo bibamo daily sibyo niyo mpamvu yumva rero nk'ibyo yago yavuze bihagije kuba ababifatira akumva ko byahita bihinduka denko ntabwo bishoboka ni nk'uko reka ngo urugero nka football yo mu Rwanda ntabwo wahita ugenda ngo utsinde igitego utabanje gutegura abana muri academy wenda habaho polisi habaho amategeko arengera umunyempano kandi yarahari akagaragaza ko ibihangano by'umuntu bishobora kumwitirirwa ntihagire ubyo utwara ibyo birahari hakaboneka uburyo bafasha mu kudetectinga impano ibyo birahari so ibisigaye rero bindi bari kuvuga ngo harimo ngo ubutsiko
navuge tagatsiko ka runaka par example avuge tagatsiko ka muyoboke kikakanyijiza impano abivuge yerure nawe kubishyira mu Kigali kuriya abwoje mbona no guhembera amakimbirana ko deja hano se ari ibintu bibyara inyungu nta narimwe atazahoraho confidentiel ibyo byo ni uruca abantu na minister wenda nabonye abikomozaho iyo nibo kibaza ari cyo ngicyo yaguye ari kwegera sectors zose bireba ko ndumva ari we wagumye sticking aho akabereka ibibazo bihari n'abantu bamurusha ubushobozi n'abantu bafite bije ya leta n'abantu bize kugenda ukabereka ikibazo banabona ibisubizo kukurusha sibyo ko nago ntekereza ko umuntu ajya kuba minister w'ikintu runaka atarabyigiye abari ibintu aramakuru menshi abari doktori ni minister abari ndo kwanza ni na doctor yes yego ako rero kuza ukamubwira ngo baranyanga wenda byarashoboka akamubwira ati nago bakwanga akamwereka impamvu batamwanga sibyo kumubwira ibindi bintu bigiye binyuranye ntago ntekereza yuko ntago ntekereza yuko nyine ari cyo kintu cyadanze cyashobokaga cyo guhita akora ntago ntekereza ko ari cyo kintu cyashobokaga cyo guhita akora guhita avuga ngo abantu banyanze yagomba kwereka abo bireba samuhaho bakagira ibyo bamufasha bitewe n'uko babifite mu nshingano ibyo ni ibintu byumvikana cyane dira aho usubije neza cyane cyane none se dira kugira ngo wenda kino kibazo gise nk'aho cyakemuka nk'aho urabona kino kibazo cyakemuka gute ikihe kibazo ariko nyine kibazo ntabwo ndi kumenya icyo uvuga icyo ari cyo ikibazo cya kihe nyagwayo none se kugira ngo ibintu bye bisubire ku murongo agaruke muri showbiz aza kuri ibiganiro nk'uko yakoraga mbere none se ibiganiro byarabikora n'ubundi urabona ibintu byakemuka gute ibiganiro n'ubundi arabikora ariko abikora hanze y'igihugu kugira ngo bikemuke yaza mu gihugu none se urumva ari ukiye se byashatse ko bihinduka ubwo urumva bizaba bihindutse none se igihugu hari uwamwirukanyemo yagarutse none se afite ubuhanzi mu nshingano ze ku buryo ashaka guhindura game naza akora ibye akore neza tumurebereho naho ibyo bindi avuga rero ari hanze y'igihugu nta nyine ni propaganda iyo ngiyo mbwe none ako ndi kuguha ikiganiro si ndimo nkuremera kuvugisha ukuri technically ari ikintu uri bugetinge cyane sibyo nubwo wenda bitagenda neza utabonye views ariko nge uruhare rwanjye mba narukoze cyane none se niba melodie yaramuhaye ikiganiro rimwe kabiri gatatu akamwereka uko bikorwa rumva akamwe yamugiriye ni namakuru aramuruta amwereka amukonnectinga n'abandi niba melodie akwemereye abafunga iyo cano yose n'abandi bantu bashobora kuza bakaguha ibiganiro kuko ni abari mu bantu bo hejuru nk'ubu none akoranye ikiganiro na Diamond Chibudi yego abatanzaniya bose baba bashoboka ko wagenda mugakorana sibyo se cyane rwose none si ikintu yaba gukoreye cyadanze kirenze n'ayo mafaranga wamuha cyane ibihumbi yamuhaye ngo niba ari 700 ku bazi bya views za YouTube views 100,000 zirimo amafaranga angahe nawe ujye urabikoresha za nabikoze inshuro imwe ebyiri eshatu nyaka ayo mafaranga yarayarengeje kera si nibyo gusa aracyana akomeza kandi ni mpaka YouTube ifunze nawe yarabivuze ati se ko ntamubwenge ibiganiro bya nyanga bikoreho cyangwa se ngo ngiye kujya ifaranga rimwe nabuze ukuruza bibazayaryaho so urumva ne kintu keretse umuntu utareba kure niwe wavuga ibyo rero abantu bagendera mu Kigali generation ya Z abantu bari bameze nk'abadatekereza baze umuntu uvuga ngo ndibona ashaka kuzamukira kuri yago umuntu waje akajya mu kiganiro kitwa Hollywood Live cya kampani yitwa Hollywood Star ariyo iyobora neza ubwo ni aricyo kiganiro akoze cyambere kuri televiziyo ariko ibyo bintu si urumva umuntu ubivuga nyine ni umuntu utabuze ibyo ari byo ariko bira uri umuntu wanduje imihanda cyakoze iyo terime nayo naherukaga abantu banduza imihanda menya ari abadisiki banari imihanda wayibayemo ariko dira imihanda wayibayemo ese nayanduje iki ukujya nitondera imvugo zanyu nk'udutsiko sha mbwira ibyo nayanduje ntago ni agatsiko uze ntagatsiko gutangira ibintu byo kwanduza oya byo ni ibintu babisanzwe bisanzwe ni ibintu bibaho nose dira wabonye kese ari muri ino minsi abantu b'abatinganyi barimo baravugwa cyane burango n'abakire ngo baza ngo mu Rwanda gusupportinga industry kwari ukuntu baba bafitemo nk'akantu k'iki n'iki kubera ko bavuye muri leta zunze ubumwe za amerika ibintu bazajya umbaza bakoze ubusesenguzi nawe tukabiganira ubizi ntabwo ngende ni ibiri kuvugwa bagira ngo nyiheru kuri se nyinziranye nabo nose reba saga imaze iminsi nosaga ya Semuhungu n'umuntu witwa Lorenzo kuri RBA Lorenzo na Semuhungu nabonye ibintu bapfuye ariko ari uko Lorenzo ngo yatse urukundo Semuhungu nicyo nabashije kubona muri iyo nkuru nabonye bavuga so niba Lorenzo rero yaratse urukundo Semuhungu nabonye yarajyaga n'amafaranga bikaba ari umuhungu ku muhungu biba byabaye ubutinganyi biba bibareba rero ntabwo njya mbyinjiramo ndetse biriya bintu Semuhungu yakoze muri stade nibyo byateje ikibazo
ni nayo sagiri hano hanze kano kanya uburenganzira bwese kujya muri stade akabyo y'ibintu byose uburenganzira ahubwo niya yambara ubusa akabyo nayo yambaye ubusa asabonye wabonye ariko yabwambaye ngo ari akantu kavuyemo ngo kajya ku ruhande mese rero nabonye ari ibintu bisanzwe wowe wabibonye ese biba kwisi byose birasanzwe ibidasanzwe biri kwisi wagi fata ibyawe na famiye yawe uyu guidinge mu nzira yawe kuzabona byinshi ubwo kariya nagatonyanga mu nyanja ariko eba umusaza kabisa zikubyina yaratuye kingaga kabisa muntu bita Kenisi baraje amutera amabuye ngo Kenisi ni wateye ibi bintu byose niwe wazanye se muhungu wari Kenisi ararengana yakoze iki Kenisi avuga ko yaduhaye show yatumiye aba influencer yateguye igitaramo cyiza yatuzaniye ikipe nka gasogi itsindwe ibitego igitego kimwe cyonyine itsinzwe na Rayo kandi nacyo cy'uburangare musigene izindi Rayo kosa afite nasi ko bamuteye amabuye akavuga ko agomba no gusaba imbabazi nasi si abantu bawe ba generation izanyu zitumva ntabwo mwumva tutagiye tubabwira dore ikintu nabonye ikosa ribaho zikosa risigaye ribaho buri ikosa ntabwo ari uko abaswa bavuga ibintu byinshi ikosa ni ukubona umuntu uzi ibintu agaceceka burya kubivuga ukaba ufize ibintu wakabaye ugira abantu inama ugaceceka niryo kosa rirenze so niyo mpamvu ngiye rero n'abagenzi banjye turi mu myaka wenda yagiye imbere ho gato nubwo tukiri natwe abajene hari ibintu muzajya muvuga tukaza tukabanyomoza ngabwira nk'ikosa Kenisi afite tuganire Kenisi ateguye show ye hariya kuri Amahoro Stadium niyo muntu wa mbere ubikoze ubyibuka ibyo bintu z'ukuntu stade henze uzi kugira ngo utegure event bisabwa sound light ibintu byose urabizi none se utumiye n'abazanye azanye Marno azanye DJ Flash azanye ba Muyango azanye ba Sonia afashe secte ebyiri arazihuza nturi no kubishima ko icyo kintu ari we muntu ukoze iyo fusion sibyo ahubwo ugiye kureba ngo ku mabuno ya Semuhungu bose urumva mu mutwe ese ko byabanje kubera iki byabanje kunegwa n'abantu bakora kuri RBA none se bo babinenze bo bavuga ngo ikize barimo bavuga ko ngo match ngo ya perikina na piramide irisa yari risambira icyo gihe hari nta muntu utagira amakosa nta muntu utagira kunyerera ku rurimi agakosa hari abakoze ikosa rinakomeye kuko bari bari kwataka ikipe ya gasogi direct kandi bakoresha ikinyamakuru cy'igihugu bakanavuga ko batari buze kogeza iyo match barabyivugiye ariko final barayogeje abafana barayogeje kabisa ubundi yaba umuntu witwa Barore yatari yigire nko gusenga akaba ari hariya ari kubyumva yari guhita bata mu bihano ndetse ko hari umwe umaze igihe atavuga niba yarasaraye uriya nabyo bikurikiranye wabona mukuri uriya iki ni umukunda kwaka gacupa ntabwo nigeze numva avuga niba babaye bamushyize mu bishanga gatoya rero ariko uriya muntu ashobora kuba kuvuga oya ni n'umuhanga ahubwo hari igihe nyine kuba ari igihe ubushoboye ariko ntubure utuntu tukuvangira kuko ngo ari ku kibuga yarivugiye mu magambo yaravuga ati bino bintu ngo agiye kubisenya none se bisenya ubushobozi arabufite yavuze ngo agiye kubisenya cyane kuko gusenya stade amahoro oya yasenya tureba byari biri kubera aho yavuze ko agiye kubisenya gusenya entertainment y'abanyarwanda ntabwo we turamusengera ku mana eze kubisenya n'ibiriya bimesaje nabonye ibyo yarimo yaka yaka urukundo n'agacupa agashyira ngo DRST ngereke nase ubundi umuntu w'umusore ushobora gusanga kiragiye yari afite ubukene biriya yarabivugaga kugira ngo niwe muntu buriya ashobora kuinspiringa urubyiruko rwinshi iyo afite ikibazo arakikubwira ahubwo ati minisita ni agacupa kawe mperuka icyaka kimeze nabi rero numva ukuntu ari ubutwari kuri sayidi yiwe biriya bintu yandikiye semu kuko ntabwo inzara yamwicira muri uno murwa cyangwa icyaka ngo kimwice aremera yiyambura icyubahiro n'ikuzo agusabiriza aho yandike ngo diyaresite cyane rwose gusa uwo muntu urumva atari umusaza rwose abyere na rega na semu nk'uko akamusaba mitsingi ngo ntabwo agoye ngo umuntu utinyuka akajya gushakira amata ku kimasa bikanamuhira urumva atarenze se mbese wenda si n'umukuru semu ngo yagiye nawe gukanda akanyenyeri nta gaporoje amuteganyamo ntabwo byi mekinga sensi ndetse ko wenda ubwo hari igihe aba yabonye ari menshi akaba yatereka mfashe mere nk'ufasha kuko iyo ukora ibyaha byinshi buriya njya mbisoma no muri korowani njya nyisoma ukagerageza no gufasha imfubyi n'abapfakazi n'abatishoboye ujya ugenda ugabanya kapasite y'ibyaha byawe ku mana hari isura mbese urimo ukiriniga yawe nubwo abimuhereza rero aba ari gusibanganya ibyaha byinshi se mu ngo aba yakoze akumva ntiyabonera amahoro mu gutanga ibyo ku bantu badukurikiye barabizi ntekereza ko ari ubwo buryo narurenze rero yagiye abonamo utunyenyeri akagira ngo baramukunze agashyekerwa kugeza ubwo ashaka no kwaka urukundo none se wenda ziriya esemesi nkeka ko nawe wazibonye
Narizona bwo. SMS ari gusa no kureshya umuntu kugira ngo yemeze kubwira byose mwana. Buragira ngo dukutse ngaho aho kare tugakuraho urujijo kora ko ari nk'abantu bishya tavuga se uyu muntu kunagaragara kunabyibushye. No mu namurebye ukateye Lorenzo ukamureba ukamutegereza. Ni icyo none nashaka. Ukamureba atambuka ukamureba ari kukura utuntu twe. Oh my days. Ibyo nashaka byose. Tubona ari makana. Bara kwajyaga yivugisha utuntu ngo nakwiganyeho ngo tugambo ngo utuntu uvuga. Ibaza umuntu wigira ngo guteka kuri se muhungu. Umuntu w'umugabo. Ngamuhe ari bateka ikigari ukuntu bangana. Ngamuhe nga amafoto ngo spices ngo ni iki ni iki. Nyine uyitubona makana. Urumva ntago yahita yirura atari yamenyerana n'umuntu. Ariko babaye bari kumwe sabonaga atanamubwira aterekana uname gato uhera inyuma. Ibintu byashobokaga cyane cyane harimo imbaraga z'amafaranga. Byahise bigaragara nyine. Ariko ngo zira mbaraga z'amafaranga imbaraga za bira bintu by'abatinganyi bwo katubivuge gucyo tubyite na gucyo bisa nkaho byagiye byangiza abantu benshi ugasanga hari abantu bamwe na bamwe bavugaga bakagwanya ibyo bintu ariko badashobora kuvuga gusa mu Rwanda rumvana ni ibintu bisa nkaho bidafite icyo bitwaye kubera ko na leta ntago yarigeze kuvuga ngo ubutinganyi nibwemewe cyangwa se ngo buteje ikibazo ariko hari aba big fish ngo badashobora kwivanga muri kese z'ubutinganyi badashobora kugira ikintu bavugaho bumva ko nta kibazo. Ntituvuga nk'amazina y'aba big fish. Nimba byibuka neza umuntu utadekate yaje yita abantu bose abatinganye. Ushaka kwibaza impamvu yakoze biriya bintu. Wewe ubona nk'impamvu abikoze ari iye. Here kuri Medi Mutinganyi. Ntabwo mbizi. Dekate ariko nimuvugana wagiye uhita nabo umubaza. Ubu namenye impamvu isa abantu bati wenda araba baryamana nabo. Tugere ko bona baryamana akaba bizi ko ari abatinganye. Zihinde preve ngese ko sindi umutinganye. Sinajya no kumenya iby'abatinganyi ubwo rero uri mu ngora cyane nasa dusesengura kuri kano kantu urumva uri ya Lorenzo yabwiye se muhungu aramubwira ati wowe ngo ntabwo umeze nka Filipita ngo Filipita abona nyine hari ibyo bapfuye bakaba batameze kimwe uraga yespa ngo ntabwo ameze nka Filipita turayumva reka duhanze tuyadusize kapakisona banza twumvishe imvune remix ishyiraho mikoro aya bise twirangiriza ikiganiro pakisoni nawe bakaba y'umurenzi kandi ibi ni AI ibikora tekinoloji yasize abajenerika ariko rero abantu benshi bagiye bibaza ngo kariya kantu ngo baririmbiye ngo sabe bakumva ngo indirimbo ni nziza AI yose ibintu iri gukora muri ino minsi umenya hari abahanzi batazongera guhanga AI yarabyoroheje nanjye mfite album mfite y'indirimbo rwose niyandikira nkahita nanabishyira aho ngaho nasigaye ukora indirimbo ukoresheje AI cyane hari umutipu ubinkorera AI ikintu ikora ita ifata imerodi by'abandi bantu irabivangavanga igahita ikubitaga ishusho uko wayikoresheje hari iri free niyishyurwa hari n'ishyiramo ikaba wayiha ijwi ryawe bwite ikabikora nkaryo igahita iri cloning igahita ibikora neza igwa verisiyo nyinshi ugahitamo ibyo wumva bihura n'ibyo ukeneye bwa bantu bari mu muziki ntabwo bazongera kuvunika cyane no gukompoza no gushaka umuntu witwa Maji The Black afite indirimbo yitwa Uruhinja iri mu cyongereza no mu gifaransa na Stromae ntiyakoraho kuyiha igifaransa kandi bigomba guca kuri cano yitwa ikindi kizina cy'igifaransa n'andi ni ibintu bisigaye biriho tekinoloji ubwo ku badukurikiye bakeneye kwihugura muri ibyo byose ku bakeneye no gukora content zigiye zinyuranye nimero ni 0788233341 mbona rero no kukubwira ko ukeneye kwambara neza umuntu wa mbere wizewe ukwambika neza yaba ku myenda y'ubukwe imyenda yo mu birori bitandukanye kwambara amatise kwa mama bakeneye udutimba kwambara neza muri rusange nyine bijyanye n'iminsi mikuru igiye inyuranye aho rero n'ahandi ni muri Ishimwe Decor mama witwa Monique ni kuri ruguru gato ya mezo Trezoro ndaguhita Nyamirambo Club Rafiki ruguru gato ya Club Rafiki hanyuma rero ukihagera neza ubaza witwa aho bita muri Ishimwe Decor bamwita Monique Pakistan reka mbanze namamaze turahita tuvuga ku ndirimbo rekamanze y'abumara no rekamanze nkorera igiceri so ubwo rero n'ahandi ni muri Ishimwe Decor ruguru ya Club Rafiki mama witwa Monique ebana kumugeraho nimero ni 0788233341 mbona no kukubwira ko
ku bantu bambara imyenda y'icyangwa nka kiriya Pakistan yambaye amashene inkweto nziza ibantu stempo zimigezweho ni kuri ni mu aho bita kwa Starboy na Pakistan niyo yambarirangira ngo arabizi Starboy kabisa nese dira muri no mise abahanzi ariko bajya bakora saga bandi bo bakabikoresha mu gihe kugira ngo bibonere nk'indonke ariko maje ikintu bita Amaji the Black Amaji the Black yavuze ko ngo Chanongo yari yarayibuze ariko nimo kwasinzwe kandi kwirebera gake gake nsanga Chanongo bayihinduriye izina isigaye nakura n'ibiganiro kibaza abanyarwanda bito tubahereza none se je ni ibintu bisanzwe Chanongo yiwe kwihindura izina rabyemerewe no kugenda yaravuze ko bayitwaye none se yabivuze uhombike Chanongo kariye ngongwa ngumenye niba baretwa cyangwa baretwaye ahubwo ujya mu bintu bigufitiye umumbaro nje nkakubwira ngo banye iby'urukweto nge ndabyemera ko sinari impari babikora ni nkubona urwambaye swat baguze urundi nubwo binshishikaje ngewe cyane kuba ari Amaji yemere kuyihindura izina yemere no kuyigurisha yemere no kuyisiba ariko bimwiza ubusiyo zose shatse na editing nase nibyo rero ntago usanga aho umuntu ashobora gufera gafa kuba yari yahibwe ikagaruka cyangwa bakayiba bakayihindurira izina byose birashoboka ahubwo we niba yarakubwiye ko yibwe kuki ushaka kujya kure cyane y'ukuri ubwo yarayibwe ko ntago ari kuyikoresha ese ubundi niba baramuhaye n'ibiceri bike ubwo si nko kuyibwa abaye mukuye wabaye mwibye abona baramufatiye icyuma bakamubwira ngo de password birashoboka none se dira ntukavuge rero ngo ubwo ngo abayitatse ubwo biba byabaye dira rigiye kubaza kino kintu ari ikintu kigeze kubaho umuntu bita coach Gayeri ni team ya Bruce Melody ubwo asomana n'umuntu bita Kenison ntabwo bigeze basomana bari barahoberanye bahuza imisaya ariko ku buryo ari uburyo angle wifata ukagira ngo abantu bari bagiye gusomana ntabwo basomana mani ariko Kigali ni umupapa afite abana barenze umwe ari uriya mujene nawe aherutse kubaka urukoko yaranabyaye banasobanye se ubundi ubwo kuki ari byo ushaka kureba kurusha kureba imiziki ya Kenisoro kurusha kureba Kigali Universe ya Coach Gayeri rero se bino bintu bivuga ko wenda banasomanye barabyemerewe nta gutegeko ribuza umuntu gusomana n'undi hari n'ifoto ya Bulldog arimo asomana na Ray Jay Polly warayibonye kandi ntabwo barabatinganye niba ubizi wenda nk'abana bahuye nabo baguha ubuhamya ariko ni kwitama bishobora kuba kwitama ntabwo ari ibintu byahataye nabonye mu gihugu cya Nigeria umuntu bita Burna Boy bamumereye nabi bavuga ko ngo ngo PDD ngo ajyaga agira iki n'iki abonye akavide ariko isi babonye rero nanjye nabonye hari abari kuvuga ngo Pakistan agiye gusohora indirimbo yitwa Imvune buri muntu afite ibyaba yabonye ahubwo mbaza kubyina ahangaha twenda twe bya PDD ko kurumva namenye ibyabereye mu cyumba cyo kwa PDD reka mpita mbihuza naba ntana viza barama ndamenya gute ibi byabereye kwa PDD aho nabagiye kuba nk'abahungu cyangwa abantu banyu bajya muri comment bakavuga ibyo batazi nyumaze ibyo nzi kadute tubihuza bino bintu bashinja abantu bakire baza gusapotinga music nyarwanda Coach Gayeri uyu mukire waje ejo bundi muyombo uri gufasha The Ben binavuga ko ari nawe ufashije ngo DC Kerema kugira ngo akore igikorwa cyiza dufitanye n'indirimbo buriya muyombo twakoranye indirimbo kera none se kuba bari kubashinja ko bitewe n'imico babavuyemo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arimo basapotinga anuba oya babavuye mu gihugu babasa nkaho basapotinga icyo kintu icyo gihugu kibamo icyo gihugu ni nacyo cyandikirwamo ibitabo byinshi bya Bibiliya kibamo n'abasenga nuko nina hatura ibyo bihaba rega none se Coach Gayeri niba avuye muri Amerika sibyo niwe wenyine uhavuye nta bantu baba investor benshi baje bavuye muri Amerika bagira umumaro iki gihugu none se ibyo bintu nabo rutararangiza ikibazo ariko kirangiza ibyo bintu bari kubashinja ko bashaka kuba abo bantu bazana mbi ibintu by'ubukobwa ko bwo kuntu bagasanga ari uremetse bitangaje bakaba ari gusapotinga ibintu bya LGBTQ wowe ni kubibona ura bisapotinga view yawe ni iyi ura bisapotinga se wowe nge ntago mbisapotinga mese kuki ugumya kubigarura urabizi neza ko abantu ntaho bahuriye nabyo ariko ibyo bintu byo babiri ku mihanda dira byo babiri kuvugwa ngo bari ibintu byinshi Coach Gayeri ahuriye n'ubutinganye abantu babakire bavuye muri bano yaje uva ku bantu baguha ibitekerezo birimo umwanda nibyo mora nkubwira yegera abantu bazima baguha ibitekerezo umuntu yashoye mu ikipe nka UGB umuntu yashoye mu muhanzi nka Bruce Melody n'abandi banyuranye nabo kugira no kuri ba compressor ba producer umuntu arimo arinvestinga amafaranga mu gihugu muri mu gikorwa nka Kigali Universe mu bintu byose yakoze icyo ubonamo ni ubutinganyi udafite na fact nta naho bamubonye ari gutingana ibyo ni ibintu bibera mu bwihisho icyo ni kimwe sibyo ni ibintu anabikoze ntiwabimenya kuko amafaranga afite mwemera kubikora ntubimenye rero ababizana gutyo bakabivuga ni ukumuharabika n'imwe bitagusebanya nkuko nshobora kuza nkavuga ngo uri umutinganyi ngo dore bafungiye na dread inyuma abantu mbibabwiye bashobora kugira ngo nibyo nujya ubona mu makomenti wakoze nk'inkuru bakandikamo ngo wagitinganyiwe kandi nta n'umwe n'ubu bivuga atanakuzi ibere nko mu ijuru rya Kamonyi abo bantu rero urabihorera ukabirengaho icyo numamye cyo nzishana ku ijana nuko Coach Gayeri atari umutinganyi kuko afite umuryango
ntago yaba ari umutinganyi nunga bakunda rero no na uncenje ntago bibaho none na Bruce njambona harabivuga kweri ubuze nk'ibintu akora umusaza mu gikorwa cye amakuru aba yafite baba yafite bo muri famiye y'umugore bazaganira n'umugore wa Melody umaze ngese ko umugabo wawe ni gahunda azaba ati mwara nasaze mwara saze ibyo ngibyo nyine n'abantu buri muntu arivugira ururimi n'inyama yigenga tu gusa icyo nakubwira nuko ibyo bintu bavuga atari byo kandi kuva muri Amerika ntago ari byo byatuma uba umutinganyi ntago ari rwo nta naho bihuriye kuba umutinganyi buravukanwa ababyiga bakuze babyigira mu bihugu bigiye binyuranye ntago ari aho honyine anyway ababihigira ababijyamo bakuze ngo babaremo gushaka kenshi ngo ni ikintu baba bari kwitaho nuko nibyo rero dira turagushimiye cyane ariko ibyo bifite urenza du signing out ikintu navuga nari nibagiye kukubwira kuvuga ko abakeneye ibibanza dore kampani yizewe ni KTN ndabona n'ibyapa byuzuye ahantu hose mbibutsa ko kwambara neza ni muri Shimwe Decor no kwa Starboy kandi mbibutsa ko abakeneye kugura amamodoka kampani baguriraho ni RCC kampani baguriraho yitwa Rwanda Coordinators Company Limited iyobowe n'umugabo witwa Xdira nimero ni 0788233341 kugura cano kuyigurisha kugura ibindi bijyanye byose na aba followers ibintu byose biri biri electronic no kunyura muri RCC cyangwa kunyura kuri Xdira tuguhera ku giciro gito cyane turagushimiye cyane Dira murakoze cyane nimbere mushya kuri subscribe arashana comment 23 na 5 kuri 5 jabresio erez warriors